Amazi cyangwa se imitobe. Wano si wanyegezera. Noneho Gakwego aranyisha pe, aranyisha njyewe makurata. Ko numva ashaka sero kwihagarika. Igihe yabereye asiga ku rugo, abwira ngo nisigare ku rugo ashaka kurya ibyana. Mbega wa mugabo noneho ambonye yanyica. Wa mugabo ko yari abishoboye amaze n'ikigano yarishoboye. Uyu rero ndeba nta muntu ndebara. Ko narengugera. Noneho aranyisha. Jewe ndi mwiza abantu bose buriya barazi. Ni mwiza rata. Nguyeho. Kuko. Ako se sha aho utashye urahazi? Ashahure nyoko ashaka hambirwa shani muri nawe. Nta soni. Ngo ndisha. Mfunisa nabi. Oya umbwira ngo ndishase sha mwereke washatiwe. Ito. Shamva nubwo tsinda gutya. Ora oyo serazundi wewe wakwigurira inzoga nki. Urese nka bwabo yoga bwa makeya. Umugore iki ukubyara ibiki ntazi ngo ubukoko ni mundorera. Muvuga ko kiraho mvobwa raso. Ubu uravuze wowe. Ubu uzi kuvuga. Dore ko havuze mama shawe. Baba we. Kuko none ndamenya mbariza heko. Nguhe. Ashira shari. Gahabwe ivu nawe nabatwashaka hambirwa. Wagesa gusa. Iyi nzu ntayo winjiramo. Teze betareka zawe. Wirirwa nyurira. Kumvikana. Turi kumvikana nakwihoreye nakuretse. Ntugire ngo ibintu ntibyambabaje. Fungura shaka nakwirira. Ubu unsindira. Je wari wabona rero nasinda. Ku buryo uza koko buri munsi shawe usamfumbata ye baba we. Wageze aho wari uri bakagupfumbata. Undi wanapfumbata wapfumbata ikintu kinyanya. Mbega ikigabo cy'amatuza we. Kimo kirananuka. N'amasaka kuko kweri. Akubuko uyu muntu namushatse kuko nabitekereje. Akomoka abagore cyo rwo basinda nabi koko. Ubu iyo nasinze mba meze gutyo ukuntu mba ndi umwana mwiza. Wa mugabo yari yaranyishije gushaka nabi. Uburyo ari ukwiza bw'iryo. Baba dawe we. Cha umva imenyewe bakwinitse no mwidoma. Washatse nabi cyangwa washatse neza. Genda mu nzu. Uretse kutambira haragacira nawe. Genda ndembasha. Genda ujya kuryama. Umva ndagiye mu gitondo ningaruka. Rero wakagenda rubiwe. Genda urugendo rwiza dore uko ageze. Genda. Genda kavura muheto. Genda. Sha, ningaruka mu gitondo uramvira mu rugo, njye ntabwo nabana n'umusinzi nawe. Tuzi ko sha, umva ingo ziragwira. Randorera ishyamba. Amakuru ni meza. Yego. None se Kiyo arahari? Kiyo ntaho ahari. None se ko namushakaga? Umushakaga uramushakira iki se? Hari ibintu nagira ngo tuganiraho njye nawe. Yego. Konzi se kutagendana na Kiyo? Kiyo uramushakira iki? Kuri iyi nshuro namushakaga. Hari ibyo nashakaga kugira ngo tuganireho nyine. Nyine ikintu ushakira Kiyo ni igiki? Ko ndi nyina ikintu umushakira ni igiki utambwira? Mama Kiyo ni ukuri rwose pe, ni Kiyo nashakaga ni ukuri. Ahubwo narinje kureba nimba ahari. Nyuma y'ibyamubaye wasuje kumushinyagurira. Uza mwanga no gushinyagura umwana wanjye. Fata inzira ugende. Fata inzira ugende mvira mu rugo. Genda. Ako se wumva barashe genda. None se wambabariye basi nimba hari mumbwirira. Kumva babitanze wicaye inyuma. Fata inzira ugende. None se wambabariye basi ukamubwira. Nakubwiye ngo Kiyo ntaho uhari. Cyane mwe mwamugize kuri ya waruje kureba ko yapfuye. Fata inzira ugende. Ako se. Fata inzira ugende dore uko wabaye. Shaka Kiyo ngo umugire sute. Sister, meze bite? Sawa. Uri hano se? Yego. Wabonye nanagushakaga dore maze iminsi nabwije nyine simbona uko tuganira. Nshakiraga iki se noneho? Ako namaze kwiyumva dusigaye tuvugana uri mu matelefone. Yego. Meze neza ariko? Meze neza nawe. Banza ko kuva nava i Kigali ntabwo turicara ngo tunaganire. Si wowe wabuze umwanya sita nijoro. Shayina narimo kumbuye byatari urumva niyo mpamvu nyine mpora nigendeye kabisa. Ngambwira nyine. Ese ubundi amakuru y'ina? Ni meza nyine nk'uko wabibonye, none nyine numva navuga ngo iki. Naciye ku ruhande hari ikintu nyine ashaka kukubaza. Mbaza ntareba. Ejo bundi urumva hari umukobwa nyine wigeze kunshaho urumva mbere y'uko nyine ndwara nyine nubitwa na abantu byandi byambaye. Hari umukobwa twari twarahuye niba yaravuye kuvoma urumva nza kumutabara noneho nyuma sinzi nyine twongeye guhura nyine twarongeye turahura ariko bumubwije ukuri nicara nkumva nawe ndi kwitekerereza. Uwo mukobwa se wamutabariye? Ni hirya hariya uva hariya nyine mu karekare ku mugezi. Urumva nawe nzira. Umukobwa se? Umukobwa ngo bita Vumiriya. Shato yari ahepfo. Urumva waramukunze. Imana ese kuri kunze. Nyine urumva waramukunze. Iki nicyo nangira kukubwira ibintu byanjye. Vumiriya waramukunze nyine. Ese urumva ikintu gisekeje ari iki? Nese sindi umuntu sinkunda. Warabimubwiye se basi? Shaka kenya ndagafite. Se wakunze umuntu ni wabimubwiye. Nyine urumva. Niyo mpamvu nyine narinje ngo tuganire. Urumva wowe niba muziranye wamfasha. So Vumiriya mwana yanjye kuko ubwo se usanze afite umukunzi. Yesu umukunzi nduta koko. Reka mubwire sibyo? Oya wiseka. Icyambere. Sibyo? Abaye ari umukunzi wa mu cyaro. Umukunzi wo mu cyaro ntandusha amafaranga. Njye nageze n'i Kigali kandi urabizi abakobwa mu cyaro benshi baba bashaka no kugera i Kigali. Ese ntabwo uzi ko urukundo rujya aho rushaka nyine tu. Gusa nyine wenda kereka ugize Imana ugasanga nta mukunzi afite. Ubwo wenda uvuga gutyo. Nta ibyo kuvuga ngo afite umukunzi byo sha. Usa nkaho uri kuntera inkota mu mutima. Oya se kandi. Ukuri kw'Imana. Ahubwo nuko nyine mbyutse ngasanga wicaye aha ngaha. Ejo bundi nyine murana babugizi ba nabi noneho naguze ikintu kirenze. Habaye iki se? Mama we niwe wanabaye. Ariko none uri kumva ako kantu mama we niwe wagize gute? Agutabaye. Ubu rero nanjye gahunda mfite ni ukuyisirisimbya guhera mu gitondo kugera nimugoroba. Ubu gahunda ukuntu zimeze nanjye ngiye kujyayo ngiye nyine gushimira mama we. Ariko ntanamuteraho akajisho. Mva. Ugende nyine turebe unabimubwire wumva uko akubwira. Ubwo wowe urumva icyo nagusaba, urumva sigara unsengera n'ibicamo mbanzo se winseka n'ibicamo wowe nyaka icyo ushaka. Nanjye nyine ngiye kureba Mary we, urumva mbanza hako nyine Mary we, urumva simukeneye. Genda naribe nyine ubwo. Sawa nyine ubwo wowe sigara unsengera sisi. Nta kibazo. Kwa mubyeyi noneho ndamubonara. Umutima utangiye gutera cyane se waho. Njyewe ma wowe nkureho kano kabuye ono mbana tunakuritse hose. Mwaramutseho. Meze mute? Turaho tumeze neza, mwebwe se mumeze mute? Natwe turaho. Umeze ute se? Ndabona umeze neza. Ndashima. Abanyagwa bari bakwishe. Gusa nawe ndabona umeze neza, gusa noneho watinze kubyuka. Ahora n'icyo wa mwana kuko urumva navunaguritse, reka niwara nimba barayibankubise nimba byagenze ute ntabwo mbizi. Gusa nyine narinje kugira ngo mushimire kuko burya waranabaye utangoboka mba naritaye. Nibyo ababyeyi bose bakora, rega nanjye ndi umubyeyi mawe narabyaye. Gusa urabona nasanga umwana wanjye amerewe nabi, bamugiriye nabi nkamuta ku nzira. Vumilia arahari se we? Aha, numbaze dore ntashye nijoro navunaguritse. Vumilia we se arahari ma? Jewe simbizi, naraye ntashye nijoro nyine navunaguritse nanjye sinzi. Ubu umubiri wose nta hantu mfite. Si uko naraye dore ko ndabona n'udukweto twanjye ari nguturiye, ahubwo se wowe uje nonaha ntawe umbonera. Na papa we ntago nzi aho yazindukiye, wenda ngo ndebe ko yambwira aho umukobwa wanjye yagiye namubuze. Ndumva n'umutwe uri kunyanga ajye kunzanira utunini nyine ndebe ko nakira. Ndi kubona utanameze neza, byagenze gute? Wahora n'iki wa mwana we? Byanshanze nyine nanjye ntago mbizi, gusa nyine navunaguritse ibirenge reka ntiwarura, umutwe nawe ndumva umereye nabi, nimba ari nk'abantu bankubise ntago mbizi rwose. Se ntabwo uzi ikintu wabaye, waguye se? Nanjye ntago mbizi, mbonye mbyuka ameze gutya ndasa nabi simbizi. Noneho agahwehwe nawe sinzi aho yakugiye guhwera. Ndumva bitoroshye. Gusa nyine ubwo umeze neza ni ukuri, Imana ishimwe cyane. Ahubwo narinje kugushimira nuko nyine narinje kubanza kukubwira ko meze neza. Oya nibyo rwose, kuko nanjye wantabariye umwana bari bamufashe ku ngufu rwose. Ubwo nawe urumva nashakaga no kumenya amakuru ye, urumva nyine nk'umuntu natabaye karengane, buriya ni ibintu Imana yikorera, kuba naramutabaye nawe ukarenga ukantabara, ubwo urumva nyine ni nk'umubano Imana yashatse ko tugirana nyine hagati y'imiryango yacu yombi. Ni ukuri Imana ishimwe. Wajya ni uruhurirane rero. Yewe ikanze dore nta n'ikintu kiri aha mu nzu ngo nguhe, buriya se ugiye kunzanira utuzi hari ikibazo mwana we? Umukobwa wanjye namubuze nasega hwewe dore ko yananiye nawe sinzi aho yagiye guhwerera aho ngaho ku musozi, kandi reba ko hari n'injerekani nabona aha ngaho maze usiga unshikiye utuzi. Nta kibazo mwana, nzayakuzanira. Ese cyo kandi Imana yanjye ni igiki mukabyara? Yewe ese ubu ni igikira ko bagikandagiye, se ubu ntibagihanaguje basi. Mbona ari ipapuro cyane ibirozi bandoze mwana we. Bisa n'ibiki kandi byanditseho. Mbona wagira ngo ni letere se. Aho nsomera undebere deni nta n'inyajwi nzi, ntago nigeze ndeba niga. Ndebera rwose. Si n'ibiki kandi mukabyara. Cyane uburozi. N'ibiki se ubonye kandi ko ndeba wiruhutse? Ma. Karame. Mbona biteye ubwoba. N'ibiki se kandi ninde wapfuye ubwo? Ninde wapfuye? Se mbisome byose cyangwa Mubwire mu ncamake nyine ibirimo. Nebe iki se kandi ngo mbwira ahubwo uri kunyicisha amatsiko. Bwira muri iki gitondo ko naba ngize umwakura. Oya mbwira wimbwira mbwira ahubwo winyicisha amatsiko. Sinzi nyine ukuntu urabyakira gusa nyine nge birandenze. Mbyakira se kandi biki noneho uyu muhungu nawe umuhungu ko numva arakasamutwe. Mbwira ahubwo kirafavu. Ngo yagiye i Kigali kugira ute se? Ubuse ndusome rwose. Ngo yansomera numve rwose. Nsomera we nsomera we. Nsomera. Nanditseho kumva nanjye nyine niba ari uko mukunda nako ndi kumva biteye ubwoba. Cyangwa niwe wamujyanye. Mbwira. Nabanje kumureba yanditse ngo ku mubyeyi wanjye nkunda wanyitayeho mama wanjye ngo mwandikiye runo rwandiko musezera. Ngo kuki? Yapfuye se? Ngo nyuma ngo y'ibyabaye byose utabashije kumenya no gusobanukirwa. Ariko mwana we ngo kuki? Ngo hari byinshi byagiye bibera muri uru rugo wowe utamenye. Ibihe se kandi urugo rwacu ruhoramo intonganya muriro. Ngo nyuma y'uko menye y'uko mwite inda y'umugabo wawe ati aho kugira ngo nkomeze kukubabaza. Mwana we rekera. Muntabare. Hano se waragira ngo ninjye umwice. Mutaha ngaha. Ma. Mana yanjye singenda bigenza gute. Sinone ndabigenza ute mana. Umwana wanjye icara hano ntabwo uragenda wicaye. Umwana wanjye ongera umbwire we uvuze umwana wanjye. Nta kibazo ma. Umwana wanjye ihangane. Umwana wanjye amabere yikoze nonse. Ihangane sibyo? Umwana wanjye. Oya humura umwana wawe araza kumera neza ntacyo yabaye. Ngo yamuteye inda. Ngo baryamanye ntabwo mbyumva. Ihangane sibyo? Ihangane ma. Claudine nawe yaranshutse. Yarambwiye ngo nanjye nzajya kunywa inzoga mpimeka ko yawe. Ihangane. None dore ibyo nkorereye umwana mana yanjye wowe undishije mu nda. Ngayi icara hano banze. Oya ntabwo mbyumva. Oya. Ihangane sibyo? Vumilia mwana wanjye. Oya. Ibyo ndamenya ari ibiki mwa bantu. Oya ibyambayeho bitisubiramo we. Ma ihangane turajya kumuhiga turamubona. Urwo Imana yanjye basi. Mana yanjye ntabwo ncumuye. Ihangane ma. Oya ntabwo mbyumva. Kenshi kubusa noneho ndabigenza nte. Oya kumena iki Imana igomeje kumana ni ukubera iki kunguwe. Oya ni ukubera iki Imana igomeje kumana umwana wanjye. Ma ngaho jya mu nzu uce ubanze uruhuke. Nenda mu rugo none nagawe wamfatiye umwana niyo mpamvu yagiye ubusa ntiyagiye kwiyahura muri Nyabarongo. Ihangane ntabwo mbyumva kuki utanabariye umwana. Ntabwo nabimenye nanjye. Ngaho ihangane ndajya kumuhiga. Tugiye mu rugo uzi wanjye hari igipangu umva ndagukorera icyayi umva ibintu byose ntugire ikibazo. Nese ubundi ubu ntago wareka urumva ubundi turaziranye njye nawe sibyo? Ntago nyine cya kigore cyawe kibigutiya wakireka. Tukigumanira. Ibyo ntugire ikibazo, ahubwo ari byo nshaka. Ibyo reka nkubwire. Nakora igishoboka cyose nzemera n'ipantaro nzigurisha. Urumva? Ntabwo natuma uzigurisha. Nukuvuga ngo ntacyakundute akonora ukuntu uri cyiza igikobwa. Umva reka nkwere, ahubwo reka tugende. Umva ni karibu wanjye tugende rwose. Ndabona hakereka ndebe ukuntu nawe mbaga twa dushyimbo, gusa ndumva ntameze neza pe. None ko numva nacitse n'ibindi, nacitse umugongo, naryamye. Uyu mugabo rero nawe namutegereje namubuze, habe n'agakuru k'umwana wanjye. Gusa ndumva naniwe ariko ntacyo kamutegereza, ariko sha arambona ndamuhekenya mana yanjye. Umwana wanjye afatira umwana agahwewe uherere ku musozi, kuko mana yanjye umwana wanjye afatanye n'umwana wanjye. Nkabibona abyuka mu gitondo akagenda ntakorere urugo nkurwa ndukurangiye njyenyine makurata. Mana yanjye umwana wanjye noneho ndapfuye mbese, kuko mana yanjye noneho ngire n'uyu mwana wiwe ntwite. Reka nicare, iby'agasuka niba yabigiye hasi. Uri ntibiruta umwana wanjye, n'ubundi ndakorera iki se ko n'umwana wanjye adahari. Abundi nibyo nirimo aho hose ubona iransina sha igira igitoki kiryoshye, we nugira ikibazo imineke kandi irahari nagwa nawe. Ese imineke ntabwo ariyo naje kurekeza shaho kurekeza no. Reka nkubwize ukuri, urumva nta muntu wakunda uti reka mba nambuye uwangabiye. Uyu se yambwibwe nakubwira ariko iyo yansigaye ko ubona siribu ukuntu we ntububona. Ubona ukuntu kaze neza mboga zizanye rero. Mboga se ntubibona? Umwana wanjye ari umwana wawe se namugenda? Oya mbwira neza umwana wanjye, sobanura. Nese ubundi umwana wawe mba namugenda? Sobanura urupapuro nabonye aha ngaha munsi y'urugi. Njye se ndi mwarimu? Umwana w'umuhungu wamutabaye ejo bundi ntabwo namukubwiye ukamwumva. Ntabwo ari wawe nsomera runo rupapuro. Ahubwo si umukobwa we ni. Reka tujya twigiranira urumva. Nibyo nakubwiye. Ntabwo renze ko ngiye bigore by'ibimugabanye kugira inkinamico imbere. Hano ntabwo turi gukina inkinamico. Muko uyu mukobwa se ubwo we nuwaye? Mukoro uwaye? Jewe mushiki we. Je nandukanye nawe. Ute se? Yanjye. Ako se ubundi urabaza iki? Uhereye ushinzwe kumenya abo nzana hano. Ukangeza inyuma ku mutwe. Namenyere ko ndi nyiramiruho ariko ntago nabura kubaza iby'umwana wanjye. Nje sinibaza. Buri kanjye muranibaza ijambo rimwe. Waranshatse cyangwa naragushatse. Upfuye nabi. Ugapfa nabi nabi. Usigaye aho urongora umwana na nyina nta soni. Umva nkubwire sheri, njyewe mu bintu byanzanye ubundi uretse nanjye manze nkubwire. Mu bintu byanzanye urihindutse. Nanjye kamvuge gutyo, mu bintu byanzanye ibyawe na nyirabigutiya wawe ntabwo bindeba. Ndakurashinze we. Ako se reka nkubwire. Ntubi ndateho. Byiki? Wongere kumenyera nakwereka. Umva nkubwire. Nakwereka abo mu cyaro ukuntu duteye. Umara ishati wawe. Jewe mva we. Mva naruvuna. Nakwica. Icwe n'agahinda kakwegeka nk'akanyisha wanjye gera. Njye ntago nzege kwa kwawe. Tahe inzira yakuzanye barebe. Iruka se. Nagiye. Hanyuma nawe sigara umbwira neza. Ako se uragiye umva se. Umva nkubwire. Wayashanga. Yewe cyakora cyo yari igitonore yari igitomate mugabo mwiza. Reka nkubwire. Sasa wamutoragure hera. Uri kumva? Ntabwo ushinzwe kuzana abantu hano ngo umwana wanjye ari. Ako se umwana wawe najya kukuripotinga kuri polisi. Yagiye aho nawe ejo wari wagiye. Ejo wari wagiye. Wari wagiye. Uzugwirirana urabyibagiwe. Wazana abagabo babibonye ngo njyewe makurata cyangwa harundi warose. Niwe makurata nyirabigutiya. Kanguka dore urasinziriye. Nyirabigutiya. Ariko iyi ngutiya yanjye urayibona? Urayibona ino ngutiya yanjye ariko cyangwa ntabwo uri kuyibona neza? Si ibyo ejo wari wanyayemo. None unyirukaniye umushyitsi. Ushinzwe kwirukana abashyitsi baje kunsura iwanjye. Biriya bitomate se shaho mbonye. Niba wowe ni koga byarakunaniye, urumva? Kumesa byarakunaniye, nta uma, nta kintu na kimwe habe na zero, warangiza nakwizane. Ibisigaye nta mpamvu yo kwirirwa mpangana nawe, aho bigeze hasigaye no kujya kuri potinga kuri polisi. Kuri polisi. Dore igihe watuzengereje wirirwa udukina natwe dukina mu bwonko bwacu. Ahubwo reka nkubwire, urabizi. Uranzanira umwana. Ibyo gabanya kubimbwira mugabo we. Gabanya kubimbwira. Ariko ubundi ufite ikihe kibazo? Gabanya kubimbwira. Urumva udafite ikibazo mu ubwo ni nyoko wakinteje. Ugenda ujya ntabwo uri bwongere kwinjira muri ino nzu yanjye. Kandi reka nkubwire. Naho winjira sanga ihabara ryawe. Reka nkubwire. Ndayinjiramo. Ngahinjira se ni mu rugo. Injira se. Enter.